abakobwa turashoboye, abakobwa beza b'abanyamurenge kazi murashoboye, bisaba ko witahura. Hari igihe ushobora kuvuga ngo uratinya runaka, uratinya kubona umugabo, kugira iki. Nibyo twaje tugarukaho tubabwira, umugabo uzomubona nimba wararemewe umugabo. Ni wa wundi Bibiliya iravuga ngo buri kigore cyaremewe ikigabo cyacyo. ahubwo buri kigabo cyaremeye ikigore cyacyo. Aya Noneze nindabanje kurema. nyine buri kigore cyaremewe ikigabo cyacyo, Buri ikigabo kigabo cyaremeye ikigore cyacyo. Ndinde ko bose bandeba bakansiga ibyanjye byagizwe amabanga kandi amahanga yo bihagazemo. Ndinde ko muri iyi si ntagiraho nisanga. Ndinde ko mbayo nk'utagira umugambi, bantera imyambi ngo ngende uko bashaka, kandi rwose si cyo nshaka, sinafata icyo mbonye ngo nuko babishaka. Ubizi wese nambwire. Ndinde utagira isanzure, ngira ngo nisasire nisanzure ngasongwa. Ibyanjye byabaye ibyago, ibyiza byanjye nta bubasha mbifiteho. Ndinde udakandagira ngo nitsikirenge, aho nciye hose barancunga, naho nihagazeho bampiga bukware ngo nshirire mu mpimba. Ufite ubwenge cyane. Reka tuje ku muvugo warasohoye witwa Ndi nyina w'umuntu, kandi waruberewe no kuba umugore n'umwana w'abandi. Umwana w'abandi, uriya mwana abantu benshi bamugize ikibazo. Antuka waruberewe cyane. Noneho hariya wagiye gusenga musengera za biscuit zarisaba cyane. So reka nguhe umwanya ugire icyo uvuga kuri uriya muvugo, utubwire n'impamvu wawukoze. Muteze amatwi iki kiganiro aho muri ku migabane yose igize isi. Reka tubahe ikaze kandi tubifurize kugubwa neza mu byo murimo, ababyutse aho bwije mugiye kuruhuka, mukomeze mugubwe neza. Je nitwa Bonfils Gapangwa, muhumure kuri radio na televiziyo BMC. Uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa mubona ku mashusho yacu, umukobwa mwiza cyane, niwe turi buze kubana tubataramishe. Kandi iki kiganiro kiri special kubera ko ni umunyamakuru, ni umunyamivugo, kandi ntekereza ko atari ubwa mbere bamwe mumubonye, ariko kuri uwo mubonye ari ubwa mbere. Reka tumuhe ikaze abanza abibwire. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Umutoni Wase Clementine, aba umunyamakuru nk'uko babivuze, n'umunyamivugo cyangwa se abantu bakunze kumenya kuri siloga yanjye ivuga ngo nitwa Umutoni Nyabatoni uja gutonesha adatoneka, umwega w'umuhanga udahanga, gwiza umutera ubwoba utazi ubwuzu ubwiwe, araguseka akirenganira. Karabaye. Iyo presentation niko igoye kuyifata, Umutoni? Kubera ko ari umwihariko wanjye, nyine bisaba ko arinjye uyifata gusa. Witwa Umutoni Uwase? Kuki abakobwa benshi bitwa gutya? Ni benshi? Na madame yitwa Umutoni Uwase. Ubwo nyine urumva abana ni abasi, kubera ko isi usanga tudafata imirara ya ba mama tugafata iya ba papa. Ubundi normalement abakobwa usanga ngo bakunda base cyane, n'abagabo bakunda abakobwa, abo ngo abahungu nabo bagakunda nyina, na ba nyina nabo bagakunda abahungu. Ibyo bintu bishobora kuba ari ukuri? Aya, njyewe numva ko ababyeyi bose ni ababyeyi, cyane cyane mpa agaciro umubyeyi w'umumama. Uha agaciro umubyeyi w'umumama, ariko ababyeyi bose ni ababyeyi. Kubera iki ariwe uha agaciro? Umubyeyi w'umumama ni umuntu w'indashyikirwa. Bizaba bingora kugira ngo muhe igisobanuro gihagije. Impamvu umukunda ni ukubera ko ni ikintu ushobora kubura ntusubire ngo ubone. Aho ngaho ugiye kutujana muri wa muvugo warayikoze ngo ndi nyina w'umuntu, naho turaza kuwugeraho. Ariko reka tugaruke kuri icyo kintu, kubera ko uri umunyamakuru, turaganira nk'abanyamakuru, sizo? Ntabwo ari interview, ni ukuganira. Ubundi umubyeyi w'umumama wumva ko ariwe ugomba guhabwa agaciro, sibyo? Ariko mu bundi buryo urebye imibereho n'ubuzima na responsibility mu rugo, umumama n'umupapa ubona ari nde ahubwo ukwiye guhabwa agaciro? Ari nde ufite inshingano ziremereye? Ari nde uruhira urugo? Biravana. Kubera ko njyewe hari abagore nzi b'intwarikazi. Intwari ntigira feminine, b'intwari.
Oya, intwari ikaza ariko. Oya, uzabaze. Okay. Intwari ni intwari to. Okay, abagore b'intwari urumva ashobora kwishingira urugo agafata responsabilité kuruta umupapa. Ariko igihe umugabo yabaye responsable ariko. Ariko nanone kubera ko umugore ni umufasha. Ushaka kuvuga ko muri abanyentege nke. Oya, gufasha umuntu ntibivuze ko ari umunyantege nke. Bo, ariko hari byinshi utaba wishoboza bigasaba ko ugira umufasha. Of course, aho ho ndi d'accord nawe. Wavuze d'abord ko umugore jambo rya mbere umugore yavuye mu rubavuga umugabo, sibyo? Ica kabiri bibiri ivuga ko umugore ari umunyantege nke. Mu giswahili izimwita chombo zaifu. Urumva? Kuba afasha umugabo ni ukuvuga ngo ni ukumwunganira ariko yahaba atahaba umugabo arakora kandi nubwo abagore bogira inshingano buwita intwari navuga ko ari nka purusa 10% tugaruse no muri community ariko responsibilities nyinshi ni z'abagabo mu rugo kandi rero ugasanga abagore aho babera babi iyo babyara abana bakabarera babereka ko aribo babakorera byose kurusha basi bagahisha ibyo base bakora cyane ntabwo ubizi ko bibaho ntabwo bibaho urabona umuntu wese afite inshingano ziwe yes ariko hari igihe umugore arenga ku nshingano ziwe bikaba ngombwa ko afata n'inshingano z'umugabo ku rugero uwo muntu adakomeye ku rugero inshingano z'umugore ashaka kurenga akaja mu z'umugabo ni bibiri iratubwira ngo urumva nze nkunda bibiliya cyane bibiliya nico gitabo ca mbere c'ubwenge kandi ikomeye kiba itubwira ko umugore azobyara arushe umugabo agakora arushe kugira ngo bajye nyine bakajya ari uko yabanje kuruha ariko umugore arenga kubyara gusa bigasaba ko aja gukora akongeraho uwo muruho kugira ngo ubuzima bwo bw'abana cyangwa siwe n'umugabo bukomeze bugende neza umva atabarenze ku nshingano ziwe agafata izindi gukorera urugo ubu noneho haje ikintu cyitwa parite uburinganire ntabwo ubwemera wowe uri sawa cyane nakubwiye ngo nkunda bibiliya bibiliya zivuga ngo le femme soit soumise abo mari urumva iyo umuntu aca bugufi nyine ntabwo muba mungana n'umuntu igihe cyose kandi kavuga ko umugabo ari umutwe w'urugo ubwo se uzisumbukuruza usumba umutwe cyangwa mureshe gute iyo evanje iryo vanje rufite uzarigeze kuri benshi kuko ni ikibazo gihari ubu ngubu abagabo bamwe ntibagihumeka ngo uburinganire bwarabaye kandi niko bigomba kumera umugabo ni umutware wenda impamvu twari tuvuze abantu reka tubasige entre parenthese ni ukuvuga ngo umugabo cyangwa ababyeyi mu rugo usanga hagati y'abana hariho bamwe bakunzwe kuri papa abandi kuri mama ubundi ushobora gukora ubukwe ku rugero nka kubatse ukoze ubukwe utari kumwe n'ababyeyi bawe bikangombwa ko umwe ari w'ubutaha ninde wabwira wamubwira gute donc hari ukuntu usanga abana basa n'abarutanisha ababyeyi ariko ababyeyi bakagombye kuba bangana bose kandi mukabakunda urukundo rumwe kuko nabo bakunda abana urukundo rumwe abana bawe bose bakunda cyo kimwe yagombye kuba debate nini ariko dufite icya tuzinduye turi buze kuganiraho Mutoni ni ubwa mbere tugutumiye kuri BMC BMC wari usanzwe uyizi utayizi ahubwo ninde yes ni ubwa mbere tuguhostinze hano reka wenda abantu babanze bakumenye kuburambuye umwana uhawe utwika hano hanze mu mivugo mu kwivuga mu bironda niko umuco wacu wari umeze kera wasangaga umugabo agira ikivugo cye mu biganiro ufite eloquence mwiza waje uvuye wazanwe n'ihe bote mugane abanyamurenge ibwira abantu Mutoni ninde ku batamuzi kugira ngo wenda nuza kubona zakumenya Mutoni ni mugari kuko afite inyenyeri igihe cyose ufite inyenyeri urumva hari abo ugomba kumurikira bake nubwo itoba rinini cyane ariko bakabasha kubona so Mutoni ni umukobwa w'umunyamurenge kazi nsanga nabyo uraje umbwira ngo ntibigira ntibigira femini oya munyamurenge kazi iragira intwari nitagira femini yewe Mutoni ni umukobwa w'umunyamurenge kazi iwacu ni mu Minembwe
ahantu bita kuri Gitavi ubwo ku bantu bazi mu Minembwe barahazi nyine hanyuma nakubwiye ngo ndi umunyamakuru nkaba n'umusizi ariko utarabikora cyane andi mu gihugu cya Kenya ariko nari ntuye mu Burundi niho nigiraga ariko umbarizwa muri Kenya so sinzi ko hari ibirenze ibyo ubundi presentation igizwe n'ibice binga hari ikintu wasize cy'ingenzi muri presentation yawe cy'ingenzi nta mugabo mfite ufite ubwenge cyane yumva ko wari wasize ikintu gikomeye abantu bose bari biteze kumva cyane cyane aba kimeze nkawo yes uracari gutyo kabisufite yerekwa yo ritambutsa ni umutoni Uwase turi kumwe muri ikiganiro ni umunyamakuru ni umusizi niko babita kandi ngo murabasizi cyangwa ni abanyamivugo cyane kinyarwanda abanyamivugo ndibaza ese buriya hari itandukaniro hagati y'ikinyamurenge n'ikinyarwanda niri kubera ko dufite amagambo menshi pronunciation zitandukanye nk'urugero twebwe tuvuga ngo umuntu iyo bakavuga ngo umuntu nyine hari ibintu byinshi tudahuriza turashobora kuba twumvikana mu kuvuga ariko pronunciation idahuye y'amagambo tugenda tuvuga ese buriya muto iyo ubona nk'aba bantu baciye i Rwanda bahushuka n'abariya batuye hafi n'imipaka bavuga ikinyarwanda n'abandi bahabaye igihe gito bakavuga ikinyarwanda kandi batananiwe kuvuga ikinyamurenge bo bafata gute ngwe n'urugero hano muri Kenya hariho abana benshi usanga bavuga igiswahili gusa niyo bavugisha ikinyamurenge bakwereka ko ntacyo bazi bakumva ko ni nk'ifyeri niko nuvuga ariko umwihariko wacu ni ikinyamurenge kandi nicyo kitugira kuba nicyo kiduha itandukaniro n'abandi bantu nuko rero uwo niwe mutoni hanyuma urumunyamakuru urumunyamivugo nko kuba umuririmbyi ukaba n'umuvugabutumwa sibyo ibyo bintu bibiri cyane cyane niki ukunda cyane mu buryo bibaye ngombwa kureka kimwe ugakomeza n'ikindi ukunda itangazamakuru ukunda itangazamakuru urikundira iki cyane cyane ko muri komunote yacu nta bakobwa b'abanyamakuru ba mbore kandi kuvuga ngo bahari barahari ariko bose nabaha batangira uwo mwuga kandi akenshi abantu baje mu kintu kubera ko baba inspired n'umuntu runaka wowe byakujemo gute kugira ngo umwana muto nkawe uje muri izo bintu kandi unabikunde wari utangiye uvuga ko bibaye ngombwa ko ndeka itangazamakuru cyangwa imivugo nakubwiye ko noreka imivugo ngakunda itangazamakuru urabaza ngo gute kubera ko iyo uri umunyamakuru uri informe kandi ikintu cya mbere gikenewe ni amakuru kugira ngo ube muri iyi si ugomba kuba nyine ufite ubumenyi mu kintu runaka cyangwa se uzi ibintu nyine so urumva rero mu gihe cyose udafite amakuru ntabwo ibintu bikora neza ubusa ni n'umuntu udahari ubusa n'utari mu isi ubusa niko biba bimeze kandi umuntu ngongana n'amakuru afite kandi ikindi iyo ufite curiosite umunyamakuru agira curiosite umenya ibintu byinshi curiosite ni iki ku bantu batazi igifaransa amatsiko amatsiko kandi ikindi cyongewe nguzi igifaransa oya ntacyo nzi proshenema ndifuza ko tuzakora interview mu gifaransa zaryoha cyane sibyo nubwo ni uguhuza n'abandi tuzakore deba enjour tuyikore mu gifaransa kandi deba ireba abantu bose ndizera ko bizaba byiza cyane kandi nutakomeza kukivuga uzacibagirwa buriya abe n'ikinyamurenge iyo tutakivuga turakibagirwa ari ururimi rwacu hanyuma rero ugira curiosity cyangwa se amatsiko bigatuma wamenya ibintu byinshi bigatuma wiga cyane bigatuma usoma kubera ko hari ibyo uba ushaka gukomeza kwiyemforuma muto reka mbanze nguhe nk'iminota ibiri cyangwa umwe ugire umuvugo utubwira apana ndi nyina w'umuntu ndi nyina w'umuntu uraza kubivuga tugeze imbere kuko
niyo iri itrendinze ariko reka nibutse nabantu ko muri kwezi kwa 9 ku minsi 20 abanyamurenge bafite kwibuka bene wabo baguye mu bibogobogo muri 96 bizabera hano Nairobi Kayole muri Greater Bay na Konyamavira so haguye abantu barenga 300 barimo abana abapapa inzira karengane babazira uko baremwe kandi wagiye ukora ku mivugo imwe ivuga ku karengane k'ubwoko tekereza ko wagira nanone umwe ukoraho mu mwanya muto yanyuma tuza kumeza ikiganiro twibuka bene wacu kandi dushishikariza abantu guharanira gushaka ubutabera kuko tugize igihe turengana yes urakoze cyane ubwoko tugomba gukomeza kwihangana kubera ko nyuma y'ibyo byose ducamo nyuma y'ubuzima tugomba guharanira aho tugomba kugera kuko nitwe tuhazi so ndeka nkore ku muvugo nakoze uri kuri YouTube channel yanjye witwa ngo ndinde ko bose bandeba bakansiga ibyanje byagizwe amabanga kandi amahanga yo bihagazemo ndinde ko muri isi ntagiraho nisanga ndinde ko mbayo nk'utagira umugambi bantera imyambi ngo ngende uko bashaka kandi gose si cyo nshaka sinafata icyo mbonye ngo nuko babishaka ubizi wese nambwire ndinde utagira isanzure ngira ngo nisasire nisanzure ngasongwa ibyanje byabaye ibyago ibyiza byanje ntabubasha mbifiteho ndinde udakandagira ngo nitsikirengaho nciye hose barancunga naho nihagazeho bampiga bukware ngo nshirire mu mpimba n'ibindi ibi bintu bitekereza gute cyane ku myaka yawe navuga kudakuze cyane ukora umuvugo nk'uwo wifashisha abantu urasoma bikuzamo bigenda gute binzamo hari n'igihe ntekereza ntareba igikenewe bivana na situation wenda umuntu aba arimo cyane cyane nk'uwo nguwo nawe ukoze bivana na situation ubwoko bwacu burimo umuntu wese adashobora kwirengagiza ya nuko bigenda bivuga ko ugira umwanya wo gutekereza ku bwoko ni wanyu hirya kubukora mu bwoko se ntabitekerejeho no bandinde no bandinde ariko uziko abantu benshi yo mu generation yawe ubabwira na Kongo bakumva batari proud yo kuba bavuga ko ari wabo cyangwa ari bakomoka nje niho navukiye niho nigiye niho nakuriye niho ababyeyi banje bari n'ubu niho bari niho imuhira niho imuhira iwanyu si kasarani ayaye kabisa kandi si Bujumbura iwacu ni muri Kongo hari ahantu twabaye wazaga wibwirana ku rugero nka wavuze ngo ntuye mu karere runaka wahavuga bakakubaza ngo vuga iwanyu nyawanyu so iwanyu si Texas iwanyu si muri Canada iwanyu ni mu Minembwe ni murenge ni mu Bibogobogo ni Kundondo ni mu Mibunda so abantu bagomba kumenya ko aho waje hose iwacu ni muri Congo iwacu ni murenge ahandi niwe abandi muri abashitsi nubwo ushobora kuba warahavukiye ufite nationalite yaho ariko inkomoko isigara ari inkomoko of course ntabwo wavukira muri Amerika urabona Barack Obama iwe ni n'umumeti kuko nyina ni umuzungu ariko kugeza kuri none ni umu black kandi wabo ni muri Kenya kandi yahaje ari mukuru si abantu bazabareka kwihenda bazabareka kwitirira abo batari bo kandi bafite iwabo ntabwo biteye isoni ariko umuntu yagira isoni zo kwitwa umunyamurenga akagira ishema ryo kuzitwa nde ikintu utagizemo uruhare ngo ubihitemo ugomba kubyakirukana bikunda icyo nicyo kigukwiriye ni nacyo kikubereye yes hanyuma mutoni ubu ngubu itangazamakuru urimo urarikora n'imivugo urimo urayikora kandi urimo urabikora neza mbanze nkubwira ngo kuraje kuko ni ubwa mbere duhuriye mu kiganiro nawe hari ukuntu abantu baje mu bintu biganana cyangwa kubera ko babikunda ariko atari ibyaba ariko ibyo urimo urabifitinga cyane bisaba gusa gukomeza kwiga kuko twese turimo turiga sibyo ubundi ubuzima ni ishuri yes cyane cyane itangazamakuru risaba kwiga guhora wiga kuko ntabwo uza kubwira abantu gusa hano turimo turategerwa n'abarimu n'abantu baturusha byinshi ariko iyo wiga ugerageza kubikora neza noneho tuje muri industry nanze gukomeza gusubira inyuma mu mateka yawe kuko uracari muto ufite amateka angana gute umugabo umwe ariko twigisha aratubwira ngo
ubundi umuntu utaragize imyaka 50 nta Ndamateka mateka ubushike. hari umusore waherutse kwandika igitabo ngo c'amateka ye nawe aracari muto abantu baravuga ngo nta mateka aragira nayo kabisa ni umwarimu waduha France tubwira ati nabariya ba écrivain benshi ku myaka 50 nibwo basi ugomba gusohora ikintu cy'ubuzima bwawe niba uba ufite amateka niba uba ufite icyo wakoze Yes, hanyuma ariko mbere yo kufungura umutoni official ngira ngo wari wabanje gukora ahandi. Nari umunyamakuru kuri Busabire nawe TV. Abantu nkunda cyane, aba manager turabasuhuje. Busabire nawe naba legend nibo batangiye comedy kera cyane, bayitangiye kera cyane kandi noneho bayitangira muri Amerika imahanga. Tekereza ko hari umusaruro byatanze. Ubu baje kuba busy muri company kabisa ariko nabantu banabishoboye reka tubabwire ngo bazabyuke Museveni n'abagenzi be muzamuja muri company ariko mumenye ko ibyo mwakoraga nabyo ari contribution nziza mu muco wacu yes nibo watangizanyije nyuma mwaje kudakorana kubera iki n'ubu turakorana usibye ko naje gufungura umutoni official cyano yabo yari yagize akabazo n'ubu ntikarakunda neza kubera ko hari ibintu nkunda kandi ngomba kubikora numva ko nshobora gufungura umutoni official kugira ngo nkomeze nkore sinjyame cyangwa se ngo ndeke kubera ko mbikunda ariko n'ubu turakorana n'abantu banjye ndabakunda n'imvura muri make Yes, wagize neza cyane. Hanyuma kuri none umaze kugera hano muri Kenya. Navuga ko ariho ugeranyije n'ibindi bihugu abanyamurenge barimo industry entertainment media ikora cyane reactive. Niki wabonye? Perspective yawe kwitangazamo kuri hano ku bikorwa by'imyidagaduro wabibonye ute? Biratandukanye naho nari ntuye. Kubera ko abantu ba hano bari active ikindi evenement yose ibaye biyambazamo itangazamakuru bitandukanye n'i Burundi aho nari maze iminsi ndi twari bakeya abantu ntibabyumva so hano nasanze abantu bose babyumva abantu bose bafite amacano abantu activite ni zose nyine zose bafite amacano hafi ya bose kabisa urumva nyine ni ibintu byiza industry iragutse kandi bari ku rwego rwiza rushimishije buri wese yokwifuza mu bindi bihugu Okay tuje mu itangazamakuru aho abanyamurenge bari hose ku isi muri Amerika hari ibinyamakuru Canada Australia ejo bundi hari umugabo nafunguye channel yitwa Aboy TV ni he hasigaye muri Europe niho media itaraza cyane ariko naho ndabizi bazabikora ubona ari kitu kibura itangazamakuru ubona ari iki cyiza tumaze kugeraho icyiza tumaze kugeraho ni ukumva ko tugomba kubikora gutera dejiyo ntambwe kubera ko iyo twitinyutse cyangwa se tukabona ko hari icyo tugomba gukora natwe icyo ni ikintu cyiza ariko icyo tukibura ni uko dukora ibintu kubera gaharara ntitubikore nk'umwuga tuvuge itangazamakuru rifite deontoloji tike deontoloji zabyo bigendegwaho so ariko umuntu arabyuka uyu munsi nkumva ko ngomba kuba umunyamakuru nkumva ko ngomba gushinga ikinyamakuru nkumva ko ngomba guhangana na runaka kubera ko afite YouTube channel nicyo kibi rero twebwe dufite harimo kwiganana no guhangana kandi itangazamakuru ni ikintu kigari bisaba ko uba waranigiye cyangwa se ugiraho ubumenyi runaka yes Nuko bimeze rero hanyuma tugaruke mutoni nk'umukobwa w'umunyamurenge utari ntakubaza nk'umunyamakuru ndatekereza ko ibi ni ibintu bidasanzwe urimo urakora aho bagenzi bawe ari bake wenda bashaka kubyumva cyangwa bashaka gufata icyo cemezo cyo kugira ngo baje muri public bavuge batinyuke ni bake yatugira ngira ngo wagiye ubora no mu miryango aho muza mukora inama muri kumwe n'abakobwa n'abagore bakuru ntibatanga ibitekerezo akavuga ngo nanje nuko mbonye ariko kuri none kameme kuba hari umukobwa ushobora guhagarara muri public akavuga ni ibintu byiza cyane ubona abakobwa bacu kuba batinjira mu yindi mirimo
cyane cyane ugasanga ico bakunda ni ukuba baririmbyi. Njyewe nabaye umwarimu hano imyaka imwe, kandi nigishe mu banyeshuri nigisha harimo abakobwa bakuze abanyamurenge. Hari igihe nababaza ngo inzozi zawe ni izi, hafi 80 yabo bakavuga ngo ni ukuzaba baririmbyi. Urumva, mu gihe abandi bakobwa batekereza gufungura amakampani, kuba ba lawyer, kuja mu nzego zitandukanye, kuba abanyamakuru, ibintu bikomeye ubona isi yifuza isi ikeneye, ubona abakobwa bacu kuba badatekereza bintu. Bo tibanyumve nabi, mu by'ukuri tumaze kugira abakobwa bari smart cyane n'abagore bari smart cyane, bintwari kazi mugani wa dufite abakobwa n'abagore bintwari bahagarara mu bintu byaba iby'ubwoko, byaba ibibazo abagabo bamwe batojamo. Turabashimira, ariko nanone ngra nombre yabo ubona bagifite ibintu bahugiyemo bya religion, kandi no gusenga si kubi, ariko cyane cyane idini ni ryo ryisha abanyafrika. Wewe niki wabivugaho? Abakobwa bacu b'abanyamurenge reka mbanze mbashimire, abamaze kwitinyuka bakumva ko hari icyo bagomba gukora. Ubuzima ni ubw'umuntu. Njye nkunda ro kubabwira amajambo yo muri Bibiliya, sinza nyisoma kenshi cyane, ariko hari ijambo nkunda kuvuga riri mu Bafilipi ba mbere 4:14, haravuga ngo ne neglige pas les dons qui est en vous. Ugasanga umuntu wese ugasuzugura impano kuri wewe, sasa kuri aya ngo abantu bari Burundi hano ntituzi igifaransa, ari mu Bongereza. Yes, urumva iryo ni ijambo ry'Imana ribivuga. Kubera urinde wo gusuzugura impano kuri ikitwishe, nuko tutarisobanukirwa, nuko tutarumva ko hari icyo tugomba gukora, nuko tutarumva ko hari icyo dushoboye. Naho ndeba nkatwe abanyeshuri, hari ukuntu usanga mukora nk'ama travail cyangwa se ama devoir, ngira abantu barabyumva ama homework, ibintu nk'ibyo, ukumva ko umuhungu ari ushobora kujya gupresenta imbere, wewe udashobora kuvuga cyangwa se ngo utangire, tukumva ko tukitinya cyane, kandi natwe dushoboye. So bisaba ko twumva abakobwa b'abanyamurenge ko twumva ko dushoboye, bigasaba ko twumva ko hari icyo tugomba gutanga, tukitinyura. Ibindi byose umaze kwitinyura, ibindi byose biza byikora. Mbese icyo abakobwa benshi bakibura ni confidence. Ni confidence. Dufite abanyempano benshi, dufite abanyabwenge benshi, ashobora guhagarara muri sosiyete akavuga ikintu kikaba cyonahindura n'abantu, ariko ntarumva ko hari icyo ashoboye. Make muri we ntaritahura ngo yimenye. Mbora mbabwira ngo nudakora icyo ukunda bazoguhitiramo gukora icyo bakunda, kandi ugomba gukora icyo ukunda. Ariko hari umukobwa umwe waherutse kumbwira wo mu nkambi y'i Burundi, nimba ari na Kivara niba ari Caka, ngo yakubise abapolisi bati Mbundi w'umunyamurenge. Donc umuntu wese ngo wakoraga ikosa bamutuma ngo umukobwa ubu yarashatswe, ashobora kuba yaragiye no muri Amerika, abantu bazampuze nawe cyangwa we niyumva ikiganiro azanshake, ko nkeneye kuzamukoraho inkuru kuko uwo mukobwa nawe ni intwari, kandi confidence buriya irafasha cyane. Nubwo waba umuhanga, buriya umuntu umubonera iyo avuze n'igipfuga iyo gicecetse ntiwamenya ko ari igipfu, ariko iyo umaze kwitinyuka agaragaza iki kurimo nico wowe. Hanyuma muto, mu mbogamizi umaze guhura nazo ufesinga muri uno murimo wagiyemo n'izi imbogamizi ni zinshi. Ndi umwana w'umukobwa nk'uko wa nyine ubizi cyangwa se waba ubibona. Hari igihe abantu bazakubwira ati ayo magambo uba wiri guvuga ibyo wagiyemo ubona kuzoshakwa. So iyo ni imbogamizi, gusa ntibikureho gusanga mbikunda nkabikomeza. Iyo ni imbogamizi imwe. Ikindi kintu, kubera ko ubwoko bwacu butarabyumva ngo budushyigikire, nayo ni iyindi mbogamizi, ariko si cyane, ntabwo ari nyinshi cyane. Cyane n'icyo kijyanye no kuba umuntu yo kubaka ngo yena nk'ibyo nyine. Ariko se kuvuga igiyemo abantu bakuvugishaga se baragabanutse cyangwa nibwo bakuvugisha cyane? Ndavuga cyane cyane nk'abasore, hari ushobora gutinya kuvugisha no kuri gukora itangazamakuru cyangwa birashoboka. Ariko kandi hari abamvugisha nyine bakakubwira gute?
harabaza nyine bankuraje umuntu hakaba nabazi nabaza baguca intege bakubwiye ati waretse ibyo bintu ko ariho byogenda neza ibintu nk'ibyo. Ubundi uzi ko ugomba gukurikira vision yawe, ugukunda akazagukundira icyo ega umuntu kurusha. ugukunda agukundira icyo ufite agukunda uko usa agukundira icyo ushoboye nze murambwira abantu ntituri mu gupfa umunsi ku wundi ese ko uyu munsi mfite impano wenda yo kuvuga imivugo nimba ntabikoze uyu munsi ejo nshobora kwitaba imana ntanashatswe urumva mu gihe rero ntabikoze ngo ndategereje ngo ntegereje ngo umuntu ngo reka ndeke kubikora ngo nibwo nzoshakwa kandi wenda ntazi igihe cyanje ntibiba byarapfuye ubusa. Ubundi muto wa mugani nsubiye muri aba bantu bakubwira ngo ibintu uzivuga umuhungu azatinyuka gushaka wowe umuhungu w'inzozi zawe wifuza gushakwa nawe numeze gute? Ndavuga kriteri nka zibiri zitatu. Umuhungu ari responsable, umuhungu yumva ibintu nkora, kandi umuhungu ari sharp afite confidence. Abanyarwanda baca umugani ngo umusore utihagararaho ngo ntaterete inkumi, niba ariko bavuga gute ntarongora inkumi. So ushaka umugabo ufite confidence kabisa. Abuze kimwe muri ibyo, niki wumva koye kubura muri ibyo bitatu watolere? Ibyo byose ari ibintu byuzuzanye, utari responsable urumva ntanti mushobora kubaka ikintu ngo gikunde atanshyigikiye. Urumva ibyo nkunda ni imbogamizi y'uko mbikora. Ikindi umuntu udafite confidence kareka, aya byose bigomba kuhaba. Ntabwo uzabona umuntu wujuje ibyo ushaka byose. Ariko kriteri zitatu ni abahungu batatu batandukanye. Ariko hari ikindi abakobwa benshi nza numva baheraho ngo umusore wubaha Imana, aho kutakivuze kubaha Imana usenga kwa usenga ni bon gusenga ni byiza n'abapagani barasengereka buri umuntu akizwa ku giti cyiwe kandi urumva nanjye kugeza aho nshobora gukundana n'umuhungu cyangwa se tukagiraho tugera nuko hari ubushobozi mba namubonyemo. Gusenga ni bya buri munsi umuntu wese arasenga. Ufite ubwenge cyane. Reka tuje ku muvugo warasohoye witwa ndi nyina w'umuntu kandi waruberewe no kuba umugore n'umwana w'abandi. Umwana w'abandi uriya mwana abantu benshi bamugize ikibazo. Antuka waruberewe cyane, noneho hariya wagiye gusenga musengera za biswi zarisaba cyane. So reka ngo umwanya ugire icyo uvuga kuri uriya muvugo, utubwire n'impamvu wawukoze. Uriya muvugo kanangira impamvu yatumye wukora. Nibijya nakubwiye ngo nubaha ababyeyi b'aba mama. Mu minsi yashize nkiri Bujumbura hari abagore babiri nabonye batabarutse cyangwa se bapfuye bamaze kubyara, bahasiga ubuzima abana barasigara. So ndeba ukuntu umugore agogwa agwana no gutanga ubuzima nk'uko nabivuzemo, iwe akaba yonahasiga ubuzima, mbona ko ari abagore b'intwari kazi. B'intwari. Ikindi nk'uko nakubwiye abagore barenga ku nshingano bafite bakuzuza inshingano z'abagabo. Hari uburyo umugabo ashobora kuba gito akaba irresponsable, umugore agahagarara kubaka umuryango akabumbabumba akaba yonubahisha umugabo kandi ari irresponsable. Mbona ko ari abantu bakwiye kubaho. Nicyo cyatumye nkora uriya muvugo. Ngaho uvugeho. Ndi nyina w'umuntu, ndi ubuturo bwiza butera itoto, buriza bwiza buriza bose, itabaza rimurika hose, ikibura ntikiboneke. Ndi nyina w'umuntu, ndi nyina w'umuntu, ndi umugore urwogo ngwana no gutanga ubuzima amezi icyenda ngenda nigengesera nkaba none ahasiga ubuzima ngo nkunde ntange ubuzima. Ndi nyina w'umuntu, amaraso meza adateye ubusemwe, umurezi utanga uburere bwiza, nyampinga udahiganwa ari kubahiga bose, uzira inenge wuze uyu muntu. Ndi nyina w'umuntu. Ndi nyina w'umuntu. Okay, hanyuma turimo turagenda tuja kugana ku musozo iki kiganiro. Twagiye dukora ku bintu numva biri très sensible, twagombye gutindaho. Urabona nk'icyo kintu turi kugarukaho cyo kuba umugore ava mu nshingano ze akaba yakavaringa umugabo we. Ni topic ngari cyane. Yego.
So ibintu bijanye no guteretana bihari kuri none cyangwa se relationship hagati ya kubona abahungu ibaze ko kubera kwa kubura confidence kwa bakobwa bacu hari topic zimwe na zimwe nk'abanyamakuru tekereza ukabura abatumirwa bashaka kuzidebataho ngo muziganire ariko je merci kuko nabonye muri mubikora rafafase nabonye uri kumwe n'undi mukobwa nawe mubiganiraho biriya mugomba kubivuga habe niyo kiriya iganiro coba continuer tekereza ko bishobora kugira umumaro mwinshi kandi uzabibona itangazamakuru rirahindura bose ntibazakwandikira ngo bakubwire ariko hari ubuzima bwa benshi ni nayo ntego itangazamakuru nukuza n'impinduka ubutaha nzagutumira n'uriya mugenzi wa dukore deba kuri relationship urabona hariya ni ibintu zose biri mu gupfira niho ingo zitegurirwa niho ibintu bipfira niho bikirira so kubera ko mufite ibitekerezo byiza ndizera ko bizafasha kandi ga iyo umuntu avugiye muri mu namwe abantu bazababona aho muri bo kuja gutanga uburezi uja kubiba uburezi arabwibanza turimo turagana ku musozo w'iki kiganiro ndagira ngo uhe umwanya ugire ubutumwa wahana ubundi abana b'abakobwa kuko birasa neza kuba dufite abanyamakuru bunyine birasa neza kuba dufite abakobwa bahabiga amategeko birasa neza kuba dufite abakobwa bahabaje muri leadership ibintu bitandukanye kuko namwe byo babera zo kubera kuja muri parliament zo kubera kuba ministre zo kubera kuja muri politique zo byose ntabwo ubuzima ari kuba pastor gusa evangelist kuja muri ministeri byo bijemo ariko twumve ko nibindi tureba cyane cyane twebwe abanyamurenge twagizwe ingaruka n'amateka yacu mu gihugu cyacu aho usanga umubare munini turi impunzi no kuvuga ngo twebwe uruziruko nitwe twagombye kumva ko impinduka ziwacu zizaturukamo kandi abahungu bonyine ntibazabyishoboza batari kumwe n'abakobwa zorebe ni korali itarimo abakobwa beza ntizirimba neza Ko fete n'ikintu cyose urabona turashobora kuja ahantu nge nawe. Ibyo navuze bikumvikana kuruta wewe. Of course. La voix d'une femme. N'ijwi ryumvikana cyane cyane kurusha iry'umuhungu. So ndagira ngo bashiki bacu guheze ijambo on behalf yabo ugire icyo uvuga. Yes, urakoze cyane. By'ukuri abakobwa turashoboye. Bakobwa beza b'abanyamurenge kazi murashoboye bisaba ko witahura ari gishobora kuvuga ngo uratinya runaka uratinya kubona umugabo kugira iki nibyo twaje tubagaruka tugarukaho tubabwira umugabo uzomubona nimba wararemewe umugabo ni wa wundi biravuga ngo buri kigore cyaremewe ikigabo cyacu ahubwo buri kigabo cyaremewe ikigore cyacu aya noneze ndabanje kurema nyine buri kigore cyaremewe ikigabo cyacu buri kigabo cyaremewe ikigore cyacu ariko ivuga ngo buri kigore cyaremewe ikigabo cyacu ayishuwa kabisa abadukurikiye bazatubwira uko bivuga kubera ko buri kigore ikigabo nicyo cyabanje kuremwa mbere ikigore kize gisanga cyararemewe ikigabo ese ni bibiri bivuga cyangwa byanditse ahantu oya ni bibiri bivuga so nta mpamvu yo gutinya ubuzima ngo utinye umuntu utinye iki aguruka werekane donc différence yawe ni ituma uba meyere ugomba kuba different nabandi ugomba kugira imyumvire itandukanye buri muntu wese afite particularité cyangwa se umwihariko wiwe kandi wa mwihariko niwe ukubwira mwiza niwe utuma ukundwa niwe utuma ugera ku bintu by'agaciro n'ibintu n'ahantu kure so tugomba guhaguruka tugakontribute cyane cyane muri societe yacu kuko mubizi twagize ibibazo byinshi n'ibyago byinshi iyo umukobwa ahagurutse babiri bagahaguruka batatu tugahaguruka tukagira ikintu turema amahanga arashobora kubyumva turashobora kwitahura natwe kongira ashobora kubyumva so tugomba kumva uwo mutwaro ko hari icyo tugomba gukontribuye mu bwoko bwacu kandi by'ukuri murashoboye za mpano zanyu mufite muhaguruke muzizi byaze umusaruro ego gusenga ni byiza ikorari ni nziza uzi no kuririmba nabyo ni byiza twebwe tutabizi turabyifuza tukabibura ariko ntibikuraho kuba hari ikindi kintu ushoboye buri muntu wese afite icyo ashoboye kandi rero nutagikora
hari imyaka mibi izoza nk'ijya bibiri tubwira n'igihe uzumva bitagishoboka kubyifuza ubibure. Igihe cyacu ni ikingiki kandi tugomba kugikoresha neza tukagikora mo iby'ubutwari harangiza Imana ikadushyigikira. So muraba agaciro mu gihe mwakoze iby'agaciro. Ubundi muto sibye kuba uri mu itangazamakuru inzozi zawe ni izihe? Inzozi zanjye mu myaka iri imbere ntavuze. Urabona umuntu wese arashobora kuba donki, ndashobora kumva ko nshobora kuba umumama kabyara abana urumva bagakura, ariko mfite umwihariko munini wo kwigisha abana bakavamo ikintu gikomeye. Umuryango ntabwo ari umugore n'umugabo n'abazobakomokamo, rero mfite uruhare rwo guhindura abazonkomokamo nkabagira ibintu bikomeye, ikintu gikomeye. So inzozi mfite nuko ngomba kumva ko hari ahantu ushobora gufata parole abantu bagahinduka, cyangwa se nkaba umu influencer agashobora ku influence abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Numva nshaka kuba umu influencer kabisa. So iyi ni platform wenda ugezeho bwa mbere kandi ufite ibyo uha ukora byiza abantu benshi batari bazi. Niki wabwira abantu bagukurikiye kuri BMC bagufasha mu bikorwa urimo gukora? Ndabizi ko ufite audience nini cyane. So turabasanga bagende badushigikire ku Mutoni official, baduheze inkunga yabo, biabone kuri channel yacu, bapartage ibintu dukora, batwereke urukundo, kubera ko ntaho dushobora kugera tutabafite. Urumva abantu nabo umumaro tuba tubakeneye umunsi ku wundi, tubasaba kudushyigikira. Naje nusoza mbabwira ngo kubera ko uri umwana w'umukobwa wafashe iya mbere mu batinyutse uramasha, buriya urimo urakorera ubwoko itangazamakuru, urimo urakorera rubanda, aba rero urimo ukorera ndabasaba kugusapotinga. Support ya subscribe iroroshe cyane, as long as ufite internet aho uri udukurikiye, haba ari hano muri Afurika abantu benshi bamaze kugira access kuri internet, hanze ho hafi ya mwese. Ndagusaba rero wowe ukurikiye ikiganiro tugisoze udasuye Umutoni official ni kuri YouTube Umutoni official, hanyuma ugakanda subscribe. Byibuza ushaka nk'ibihumbi bingahe? Ndacyari hasi niyo ngitangira. Okay, byibuza ba monetizing channel yawe mugerageze byibuza muri ikiganiro, nimba mukira muri igihumbi cyangwa ibihumbi bingahe mukore subscribe mwese, abone monetization YouTube iwe izimuha basi transport, sizo izimuha credit. Reka dusoze iki kiganiro dushimira abadukurikiye. Ndatekereza ko ari ikiganiro cyiza kandi kubera ko twagiye dukora ku bintu bimwe na bimwe tubisiga mu nzira, ndizera ko umwanya nuboneka tuzongera dukore ikindi noneho cyo kudevelopa sejimwe ku yindi. Ubwo rero mwebwe mwadukurikiye nimukore subscribe ku Mutoni official, mukore subscribe kuri BMC Radiant TV, ibiganiro byose dukora muzaza mubibonera ku gihe. Afite ibiganiro byiza, ibi bintu nakozeho nuko already yamaze kubikoraho, muzabikurikira hariya kandi bizabafasha. Rero ka rero tubifurize kugubwa neza no kugira ibihe byiza, ubwo turi kumwe naho butaha.